Inkuru y'ikimenamutwe. Ngiye gushoza intambara mu gihugu cya ese ndemeye ku bushake ndetse ishashi nshimye umusumbakazi. Abagore ba Musasa mbakuriyeho umunsi muzaba tukimbwa ntazongereho kazi. Inkuru ni ikimenamutwe. Rujugira na Karira karango k'inkuru y'ikimenamutwe. Karira yagutwaye roho ariko hazahurira na Sazamurongora ntimuzasubira ngo iyi nkuru yanze amatwi ya Rujugira. Ariko njye agatsinda inkuru ni ikimenamutwe nzamurongora murarane mujyana amarabiri ishyanga bamuntu uburanga. Ninumva bantaranga mpite ntaha ntumwa gukomeretsa data. Nzamuzana ku kivumo harwarire n'ibihushi nimara kwimabana munyweshe ngo kukubwira ubigena. Mbega uburanga bwatuma ntura bitanu ntigeze ntura. Ntabyo nkunda ngo binkundira abo nkunze barakuka bagikama koma gukungika kure. Nawe nkunda ngo mbe hambavu uwo ni Mazimpaka sinjye ngo akumbuye kukaraza akumbuye kukagaza kakaribagiza kanziza kakabarwa yasomye asumira kakariba yavomesheje mashami ako yaciriye inkoni n'imyeyo. Inkuru ni ikimenamutwe ngo ni keza ngo ni beza ngo ni twiza mumvanishya n'imbere. Ubwo utazi abikantarangira igikange, ubwo utazi injonge bakuzanira injome baguhembura hirwa. Rwanda rwa data waremye akana kariya kamwe karema ari umutozo, akandi ari umuti wa buzima. Akuhaye umutuzo ugaha impundu, kakwitaba inkuru zimpuwe mu bahungu zigasiba. Inkuru ni ikimenamutwe. Ngiye gukora icyayi muri icyo cyuho nibwo ndi bukora icyaha mukajya mundeba ndamutsa mihigo. Ndatumuhanano ndakabamba kandi ndakabaga ndakamira bunguri n'ubundi iyi gakondo yarakansabye. Niba undoreye ntumbone neza unamundebera inyuma nta bitugu wigeze bireba umwana w'umusinga. Yewe nanga yabuze imirya yawe igihugu kitigeze imirya. Yewe ngabo zitigeze imirwano naho uru rwabo urwaso ntiwarwigiramo utyo ngo nkureke. Umwumbuye rwinshi umutashye mabano y'inka umutashye akaringa k'iruhande kakarango k'igihango ntayiriza indushyu ndamukiriza ishyano. Uwo twaruhanye mu ruhare uwo nenze rwinshi uw'imbuto zitereye urusha uburanga havuka turukumbuzi n'ubusa. Utashye cya kinyoni cya kinyange uti mukeba yarose upfu hano se yarose upfa ntibagupfunye. Karango k'amarangara uracyangara mu mutara tume nziza ya buzima ndamutse mu kirundi ndushyi zino zumva n'ibisigo. Inkuru ni ikimenamutwe. Mata yera amata ko yabashije inkanda mu nkomere n'inkoma amashyi. Iyi nkuru inkuye umutima tumaso gusonza tumanyuka inyonga na nyirarunyonga yasimbutse ari umugore apfa nk'umugomo umugogo warambanye umugoko. Nyiramavugo yavuze ataruka avuye imugongo ntiyabyigambye nk'umugani ngo bibe umugambi ariko ngo imbyeyi iba y'imiyayo. Inkuru y'ikimenamutwe. Inkuru y'ikimaranka inkomye mu nkanka imennye nyiramivumbi se imivumbi nta kimvumbye. Iyi nkuye aha iyi nkomerekeje inkuye mu Rwanda nta n'urwandiko. Inkuye n'undi n'ibinono ibinuma byose museke dute umutwe dutahe. Mazimano mahano mariza yuzuye amazirishira amazinda ngo utume ikuzimu. Ungire kwa ruharwa umunsi abiri umunyingingire akumpere ya mpeneberere twongera ngera ibere mumenere ibanga urupfu rwanjye n'urwo. Umumbwirire untumikire tigasabo gato nzakuburabuza nzabinoza nzajya gusaza bo bagikurakuza njye nkiye kubuganiza. Umbwirire cya gishwi cya gishushungu gishushwe cya nyina uti uzatahura agati gateze uko utaramuri akadakorwaho. Inkuru ni ikimenamutwe. Umwami mwemera ndorera yimeye mu ruzindi ishyano riragwira agabiwe ihene na rubanda rw'indushyi. Atumye bene gakonda kandi gakoba aragakorakora kandi gakobwa agati gatoshye kamwe katigeze isari kataraye impamba impinga ikaburiye impundu. Nikarongoye ntikanabanzwe karabaye ni mucyo dukure Gicurasi igihuru kitaragwa amacuri mu macuma acanye mu matako mabi mu maboko y'uburoko mu bataragura inkoko mu nkungu z'insa. Beza cyo bana ziririza wimbwiriza ndakureba nkiheba ngiye kuguteba utaye nkaho ngutumye. Utazasezera batazagukumbura ngakumbuye byinshi nkabuza n'imvano imbere bibaye imvange nikamvaho katamviraho. N'imvubu n'imvune n'imvura imvanye none arahubatse ikiruta. Inkuru ni ikimenamutwe. Bana b'ikiringa mu biharamagara umugambi namagana umugara utagira amagara n'umutako uraho umutima utagira gitanga nta kamenyetso karaho. Bana bamuhura muhana ibihararumbu duhore duhanane. Kana keza mana nziza mana yizi manzi hinga nzakubeho uruhu n'uruhatu uruhane n'uruhuka tunywane uzangire yangire birangire bisingiza kudasa.
bana ba Mutakara mu Ruhango n'uruhando rwa Mutara, musibe gutaka ubutindi duterateranya amakoro dutura umwimanyi yatindahaye. Inkuru y'ikimenamutwe yankuye mu byimbo, inyuma n'isimbo nibura n'inshyimbo, ngo umunsi ishyaka ryanshyidikanye tuzashyidike, yanyimye n'inyambo, nibura ngo abanyenkombo nibambura bazankumbure. Ayi mbaye imburabure n'imbehe yanjye nahebye ibyako nagasi, mwambaza umwami ubasumba no gusara mwasara museke umusizi yasumba kaje. Yemwe bagore b'amagaju, bagore ba gihinga na nkoto, mu nkwe cyangwa mbahe inkwenene. Abana ba Kinyambi namwe bo ku masuka muraseka iki ntarabereka bampeka. Baneza babeza babyiza na bamugwiza mu bw'ingabo mu byano, ingabo ya bene gakondo muyitwaje imirishyo nubwo mujuje imirishyi mu maso. Muci by'amasano tubaha amasaha sozana duha isomo ko gusakabaka n'akaboko gakorakora amaherezo gakurwa mu bindi, n'ikibindi atari ikibumbye gusa ikibindi ari ikirimo. Inkuru ni ikimenamutwe. Nzi inkuru y'ikimaranka, bana bajabana mu majabijana mu majigija n'ibigendajoro. Reka mbabwire inkuru y'inkumi yankomye isazi bugacya yamereye imbuguyu. Imbuga yose yuzuye imbabazi, mutima ari izimbambisha mbabaye mbunze imitima, mbabara nsaba nsara ibyo ntunze. Iyo ni inkumi ntazi y'inkomoko nabonye mu nkoma, nikankomeraho yankuraho wari mugara w'ingwe. Ingwe iba mu ngabo, uw'ingabo zisingiriza icyo, ntandagarira ahagaragara ngaseba kwa mukeba, nkagererwa mu kibo buri gikomye cyose bakanyike ku musinga. Iyi nkuru ni ikimenamutwe. Mirambi ya Rweya, Rwanda rwa Rwamagana, misozi y'Urukiga, Mataba ya Nkungu, mukomere imivura irava, mwambara impumbya mu mpungwe nakoze ibizira. Umunsi natanze gakondo ntimuzayitatire, namwe ngo muhite muyitange, ku gituro aho nzaba mpambye muzahatere nyiramunuka nabi, buri nshinzi yose itazanshinyagurira. Iyi nkuru ni ikimenamutwe. Inkuru nkura mu nkanka, inkuru itaranyigeze ku mutima, inkuru itagira intango ntigira indengo, iyo n'indagu ntizayihanuye hanutse kera. Iyo nyago ni ikimenamutwe. Inkuru ikura inkuba mu bicu, inkuru imeresha imboga mu mbuga, inkuru ikura igishongore ku rushashi kikaza gishashagirana icyo gishashi kije kurongorwa ino. Iyo nkuru ni ikimenamutwe.